Rero byari ukuntu ndebaga ibintu. Mbese ubu ndatwavumwe? None se? Mbonaga Imana yaramvumye. N'utu duteke nubwo tugira guca ngo twere vuba. Ariko se umuntu azaba Man. Umuntu yazagira akaza mu mujyi? Mu mujyi? Kigali. Ntago mbazi njyewe. Nje ndahazi, mabonaga ntabonye kundi ku giteleviziyo kinini kingana gutya ng'isi yose. Eh? Njyewe ntago mbazi, mwana. Nje nahabonye. Ntago seka nza mubwira. Umuntu aza. Ese kangubwire, ngubu wavuye iriya, wavuye iwanyu Gisenyi, uzi indo naho biranze, none urabona umuntu amaherezo ari bukora iki? Uzi njyewe ikintu cyo njaka, njaka kuzajya mu mujyi, ahubwo ndakunda wahandangira. Ndakurangira uri indo bigakunda. Wapi. None Bisaba gutega. None ufite amafaranga go gutega? Reba, ni ikijumba umuntu yirirwa akararira, nta n'ambazi go kunywa umuntu afite, ni ikibazo. Noneho sinzi ko nubura turi buze kubigenza, ariko se wari uguhata? Oye, matiki. Indazi uko ari vitamine. Njyewe nkunda Ariko kurwara mana, inzoka mbega nyinshi. Umurengo, inzoka zimeze gute? Rwose kandi. Umva ngubwire, ibijumba urabizi ko njyewe wabizanye, ugomba kujya gushaka ibindi byo kurarira. Ahubwo ndibutse hahandi muri rwa murima gwa Nyirakaranena. Nyirakanena wuhe? Harimo ibijumba. Ukiba? Ukiba? Oya, kwiba none se? Ah. None se inzara yatumaga umuntu? Ukiba se? Oya, nakuramo kimwe. Ngawe mwana, ni icyaha. Ha. Icyaha kibahe? Wavuze ko imbanda ndahuyizi? Ingi? Imbanda ndahuyizi? Ngingi? Imbanda. Ambaye, ndago mbizi ahubwo. Amatwi gawe garapfuye. Oya, gumva. Shobora ugende. Gumva gahiye ngaga ihene wakinduye. Shobora ugende ushaka ibindi bintu byo kurarira. Uretse ndakuzanira amateke. Kambe ndihengetse. Ubu ujyamye. Kambe ndihengetse. Ndaje. Ho gake, ariko si ubu ndihengeka komana ngo ndabayeho nawe kuryamba ku mifuka, kurara ku Mana yanjye, aho bizoroha. Urabona umaze kugura imashini, nanjye botike yanjye urabona iri full. Noneho nshaka gukora dépôt hano ruguru, aho bazajya baza gufatira ifarini, isukari, umuceri, umunyu, za kawunga, ndanguza gusa ku mifuka, apana ibyo kuvuga ngo ndaza gupima ngo ikiro hano. Ahubwo nanjye bro, mba numva nshaka kuba nashinga, nkaba nakoresha abantu. Nuse urabona amaze kuba mabuja nawe. Erega amafaranga agira aho aturuka. Cyane. Uriya muzehe yari afite amafaranga menshi cyane, ubu Ariko twebwe bro, muzehe yaradukoreye. Hi, twe dufite amafaranga n'umwuzukuru n'umwuzukuruza azaryaho iwacu kugira ngo byumve. Erega wowe ujya umbaza amakuru, wowe uri umwana, Oh, bro, nawe ntukavuge ngo ndi umwana. Wowe uri umwana urabaje. Eh? Jya umbaza ese amafaranga ba papa na ba sogokuruza bari bafite na ba sogokuru yanganaga iki n'umuzi. Inzara nayo izamara abantu pe. Se muno nta kintu bashizemo cyo ndarya. Uzi ko ngabonye sha keza, noneho sha ntibagira n'imbuwe, ni ugushiramo ibibore gusa, nta bijumba bizima. Ewe, birakabije. Aya nzasubira iwacu bigenze gutya koko? Kino ni kizima sha, bari bagitaye. Ewe, yakoze inzara ni mbi, inzara ni mbi pe. Aye, kuba batatayemo imigati ko ino karitsiye nomenyera abakene hano badashira imigati mu ngarani ngo nirire, bazi ko nzabaho gute? Enye yuko mfite ikofi we, nk'ubu ndinze nitobora intoki, naba ndi mu biki koko? Nagahize nk'umukobwa akajya nkorera wo mu cyaro, ariko twa tundi tuba tutiyemeye, batiyemera. Mfite ikofi tu, se nk'umuntu wambara ibiraka nk'ibi ngibi tu, ni ukubura uko ngira nyine, nuko mba niriwe mu rugo, naho ubundi wapi. Ibi si ni ibiki byo basizemo? Ariko abantu, ibi ni iby'abazungu, ni ibiki? Ko Ko bisa nk'amatotoro y'ingoko. Mfite agafuka, tuno ndatwotsa sha, kanze ndubikemo tuno ndatwotsa, kagira vuba ngo batanzangamo. Akasiko papi. Uru rukweto sinda n'urukweto uzi ko bambereza nk'igihumbi we. Ewe we, ewe ugupfa kurya amaye, ariko ni urukweto cyane urw'abasirikare. Sinzi n'ibintu birimo muri bushara. Sinzi ibintu nari nicayemo, ariko mba ari ibiki none ndatwotsa da. Ubundi abantu biba birenze nta tundi basizemo ra, atundaga injyaga imyumbati, biriya byo ni bibi. Cyangwa ubona ngo ni uko ibi ngibi dufite, ba sogokuruza bafite ibirombe hirya no hino, ba papa badusigiye. Reka, ntabwo ukwiye kujya wirirwa ku mashini. Shaka umwana ujye umuhemba iyo 30, 40, 50, aze ajya akorera abakiriya wowe bakuve. Mwana wa biti, makuru meze ute? Muri ino minsi ndumva nshaka kujya Dubayi kurangura, ariko ndabona amafaranga ndimo ndayabura, ariko biraza kuza gucamo. None se ko nsigaye mbona ugendana n'aba bana bo kwa runaka batanu basa nabi, bite byawe? Abana nk'abandi, ariko wajya umenya igihe ugezemo nuko tumeze. Ubwo gufata abana bo mu batindi bafite inda n'imbaraga asa n'imperi, ukagendana nabo nta soni? Nese bikora ko ari abantu? Abantu, umva nkubwire, niba ukeye ugomba kugendana n'abakeye, niba ufite amafaranga ugomba kugendana n'abayafite, niba uri n'umutindi ugomba kugenda n'abatindi. Ndakwiyamye muri kabiri gatatu. None njye ubwo ndi iki? Uri umwana wanjye, kuko ndifite, ndishoboye, mfite amafaranga, byose ndabifite, sibyo? Rero ndakubwiye ngo nzongera kubana bari abana b'abatindi b'abahanya, tuzabonana, sibyo? Nese ko abana nk'abandi ugira mbigenza ute, kandi bariya bose ni inshuti zanjye? Inshuti zawe, inshuti zizakutaha akamaro, inshuti zasohoka bwa nsohokana ngo uriya akantu ngiye ngo uyibone, inshuti yawe wabwira ngo nguriza 2, ubwatsi nanjye nabwaye. Nese igihe inshuti ni ukuyikonsoma? Ntabwo ari kuyikonsomera kugoboka. Ntabwo ujya ubona abataramu ugenda ugendana nabo, n'abafite amamodoka, tuba bati ntwara igeze aha, mfashe ibi. Asubiza igihe urwego ugezeho ryari. Ndakubwira ngo ugendana nawe ari kuri type yawe. Urumva mwana wa, ntuzongere, ndakubujije, sibyo? Kugendana nabo. Makuru se? Amakuru ni sawa. Hano se ndogi nangahe? Intoryi ni guhera kuri 300. Yamaye ziraryoshe se? Cyane. Ziraryoshe? Cyane, nibwo bugari bwa Ntabwo ari za zindi zishariraga? Hapi, izi ngizi ni kuri original y'umuzungu rwose. Yagize ibombo zigeze kuri nk'ubu ngubu. Izi ngizi ni 100. Hajya n'100. Musi umuceri si yo nangahe? Munsi y'umuceri ni 700. 700. Ko nanjye nshaka n'uturungo se, utusi two nangahe? Byose, kila kitu kirahari hano. Hano business yacu ntabwo ubibona ko ibipakiye se? Siko bishaje? Oya, ntabwo bishaje. Izi ngizi urugendo ugakubita mu mazi, ukabanza ukabumutsa, ugahita ukatagura ushyira mu mavuta. Agapavuro ko nute? Eh? Agapavuro? Agapavuro ni 200 turatuye. Ariko ziraryoshe, ziraryoshe. Wowe ibi byose ni ukujya wowe. We. Wowe waje Siko wikanze wageze mu mare zaza. Siko wagira ngo waje iwawe wowe. Oya. Zana amafaranga y'izo ntoryi umaze kurya. Ase Rusoni wowe. Ikiro cy'ibirayi? Wowe na Rusoni uraza urya gusa. Hajya ibindi uzaba bita. Ibiki? Ibi nari mbitaye muriya. Ibindi bino Bino mu bishanga. Undi bino byaturutse. Biteze. Wowe ni ukuza urya gusa Ibi si n'ubishiraga. Gusa wowe. Usibye ibintu ntabwo bigutera inzoka. Ubona se? Se sha, inzara ko imereye nabi. Mwana, noneho ubu buzima umuntu azabubamo kugeza ryari? Kure umunsi, buri munsi ni ukuba umuntu afite ibibazo, twagira ngo nabaye kanyabibazo. Noneho ntakunda, ariko ntarenzaho. Kawunga siyo nute njye kwirira? Kawunga ikiro ni icyane. Ndabijumba mubwira. Ibijumba ntabyo hano. Iyi business wowe urabona yazamo ibijumba koko? Imyumbati. Iyi business ntabwo yazamo ibijumba. Imbungure. Ibyo ngibyo jya ubaza kwa banaza agatoki hano. Ase ibintu byose n'igitoki sindacyo mubwira burya. Igitoki ntacyo hari. Cyo cyashize. Ikirayi. Eh, mwakimaze mwana. None se karoti sizo muri gutanga zingahe? Umva se, banza wishyure ibyo wabanjije kubaza, uri ugabanye kubaza hano. Ariko Hari mbere uwagutumye kubaza? Mbindagize 100. Birahuriramo nizo umaze. Zari zomba. Izo wariye. Eh, ari zomba se. Birahuriramo izo umaze kurya se ntabwo zibona. Mba karoti. Ubu Ariko abantu uzatunga bameze umugore. batera zina amafaranga. Natambaza karoti. Ujya. Oh ah, ego mani, uyu muntu ara So ni wowe ibyanyu n'abantu binaha nabo guhombya business gusa, nta kindi. Agacupa k'amavuta siko nanga? Kano ni icyatanu. Kariya. Wowe urayafite se kuteka amavuta y'ingurube gusa? Ari menshi na. Wowe wayabona? None se. Ibyo nakubonye ibintu by'ibifuka n'iki gusa. Wambe isukari ya sengandise? Nareba. Ariko akaga karagwira aho rero. Noneho uyu muntu we yaje Mungu wawe. ateye uturuka he wa munyarwanda we? Eh? Isukari ya senkani. Eh? Mwambe. Ikiro kigeze kuri 200, wowe uraza ngo isukari ya Agira senkani. abona amagarama y'umuceri nangahe? Ariko akaga karagwira, amagarama se nayo Cyangwa barayatangara. nzane. Ese ubundi wa muntu ufite amafaranga cyangwa ni ukuza gukinisha umuntu? Iyi ni business urimo we, eh? None se pavuro siyo? Bro, wabwiye baba bodyguard bari hanze bakaza bagasura uyu muntu koko akareka kutubangamira. Nzane mpamagare. Ngo mbemere kawunga ndacyo. Ishyura mbere. None se mwana wa, ko nsigaye mbona wirirwa muri telefone? Nzi ko gituma inshuti zanjye zinsura, duhurira nyine kuri chat. Se gusura nari ziragenda nawe zenda n'imbaraga sawapi, ujye umenya ko tugeze muri vision imeze neza, urumva? Amama wajya ugana ubwirasi. Eh, uranirata yego yesu we! Umva nkubwire rero, ibi ndabikunda cyane. Ndi umukobwa naho rero byari birenze, urumva? Kumva ko ugomba kugendana n'abana bo kwa daddy, ukagendana n'abana bo kwa papa. Cyane, ubona atari byiza? Rero Uzahura n'ibibazo ubundi ukomeza wirata kugira ngo nzahure n'ibyago mbona wakora kwirata kwawe. Oya, ntabwo mvuze ngo kwirata, ntabwo mvuze ngo uzahura n'ibyago, mba ngira ngo nkwereke urwego ugezeho. Eh? None se abana bo kwa Sehene bafite smart? Ariko abatayifite baravuga ngo umwishe utari kinamukira imvura n'izagwa, nanjye ejo bashobora kwiba nkaba nkabo. Oya, uzaba nk'abasigaye kandi ufite mama w'umukire. Hanyuma se cyane wihariye, ariko n'uwabigira ntabwo ari byiza. Mbwira mwana wanjye, mukanya navuganaga n'umuntu ugiye kunzanira imari ayivanye Dubayi, kagende, urumva? Ariko ibyo mubwiye ubyigeho, ninongera kubona n'abari abana barwaye n'imbaraga n'imperi mbona babitora buri kanya, nzabona nawe, sibyo? Ese waze tukaza bagufasha? Ufasha gukora iki? Kuza nakwiyana nongera kumva ubwira iryo jambo tuzabona, ntuzagire ngo ntabona kwibyariye, urumva? Nta soni. None yakira ngo tubwire si bikabije, ariko nzajya mwemera ko tutazajya duhura, duhure yagiye mu kazi, ugiye buri gihe kamwereka nanjye nigendere mu gikoni. Akurambiye wa mugabo. Umva rero. Ibintu by'iyi minsi byabaye. Kaza nkubwire. Igihe wahereye nta musoni, wowe. Indogi ibiri. Reba igihe wahereye. Indogi ebyiri. Igihe wahereye uri mu biki? Oya. Waje guhaha, waje Umva se. kunesha umutwe, bite byawe ubundi? Indogi ibiri ndiye. Indogi ebyiri n'ibiki? Indogi ebyiri? None se ndagu Ubundi bano baturutse. Eh? Mwaturutse. Indogi ibiri zo ndiye ngwishura ngaho. Amashamba nimba bara. Oya, ngwishura ngaho kugira ngo ubone Mpereza 100 ryanjye. 100? Oya, 100 zinda N'amafaranga. Umufungo w'indogi uzi ko ari indogi 32? Ako se ubundi ko wayamaye, ko nyafite? Urayafite. Ntayamaye. None se. Ubu igendere. Umva. Genda uhahira ahandi, ndahara hirya. Ndongera ikiro cy'ibirayi hajya kiro nangahe? Umva se. Ndabona ashobora kubura iminsi imwe mu Wowe ndabona nazi ibyo umva se, gabanya akavuyo, banza wishyure mbere. Nta soni wowe. Ntugakine mu mari z'abantu we. None se mugurishaga Nta soni. mugurishaga Oya, mutanashaka? we igihe wahereye. Ubundi njyanye ikirayi.